Aha, ubu ngubu urashoje? Okay. Mwabibonye, ndashaka kubumvira. Hanyuma ikintu kinejeje kurusha ibindi ni ukuntu umuntu ahise amenya ukuntu azajya adekora ikirahure. Umuntu yajyaga yibaza ngo utu tuntu dufata gute mu kirahure bikakuyobera. Ariko wabonye iyi shokora kandi yo gukora dekorasiyo kandi wayirya no ku mugati kuko urumva ko inahumura ha irahumura kuko nka shokora yo ku mugati. Hanyuma urabona ukuntu hano ifite aka design keza kuba wategurira noneho nk'umutware. Ni gute umugabo azajya ashaka kunywa akantu keza akajya gushaka iji muri hoteli kandi nawe washa kubitegura. Turabashuhuje kuri mama Charilene, amahoro y'Imana nabe muri mwebwe. Nizere ko mumeze neza, mushima Imana. Ukuboko kw'Imana kwabanye nawe ndetse namwe, nanjye twarabanye. Abakunzi rero b'igikoni, abakunzi ba mama Charilene, aho ngenda mbategurira ibintu bitandukanye kugira ngo uko nkora ibintu iwanjye mu rugo bibereke, namwe muzabigerageze murebe kandi mukomeje kumbwira ko ari sawa. Ntabwo ndi njyenyine kandi nta nubwo turi kumwe ari umushyitsi. Ndabizi ko ari ubwa kabiri ageze hano. Jonathan, turakwakiriye kuri mama Charilene. Suhuza abakunzi ba mama Charilene unabibwire kuko hari abaje uyu munsi batakuzi. Amahoro y'Imana abane namwe. Amazina yanjye ni Jonathan cyangwa Jonathan the Barista. Nkaba nkorera i Musanze aho bita muri Raroka. Muzanadusure dukora ibintu byinshi byo kunywa. Harimo amakawa, harimo amaji, harimo ama ice cream, harimo ama milkshake n'ibindi. Yego. Yego. Uyu munsi waduteguriye iki? Uyu munsi nabateguriye smoothie. Simo? Smoothie. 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 Okay. Yego. Ubwo ni ukuvuga iki? Ikorwa mu ki? Smoothie ikorwa mu mata, umuneke. Amata n'umuneke. Umuneke bene tuno kamara, tuno tuneke duto twa kamara. Yego. Kindi smoothie yacu nabwo tugiye kwifashisha umwembe. Yego. Yego. N'ikinyomoro ari cyo tomato. Yes. Hanyuma nta kindi bifashisha n'isukari yo kugira ngo ibintu turi gukora bize kuba biryoshye kandi bimeze neza nta kibazo. Yego. Ibindi tuza gukenera by'ibikoresho ni ibicyo bwo bikoresho. Ibikoresho tuza gukenera, turaza gukenera ikirahure kimeze neza. Turakenera umuheha. Turakenera ijage, ikirahure cyangwa ijage yo kurungurura. Kuyungurura. Yego. Yego. Turaza no gukenera blender. Ha, iyi ikoreshwa amazi cyangwa ni amata? Smoothie ikoreshwa amata. Ah. Ariko ku muntu utanywa amata birashoboka ko nabwo wakoresha amazi mu kimbo cy'amata, ariko ubundi smoothie igenewe. Ngaho rero twereke uburyo ki bayitegura. Harabanza iki? Okay, nongere mbibabwire neza. Turakoresha imineke, dukoreshe amata, turakoresha umwembe, dukoreshe isukari, dukoreshe n'ikinyomoro. Hanyuma harabanza iki? Ego, muri smoothie yacu tugiye kubanza gutunganya umuneke. Ego. Umuneke. Yego. Hanyuma
turayikatana n'ibishishwa biragenda gute? Oya, turabanza tuwutonere umureke wacu tuwukatemo uduce duto dutoye. Yego. Yego. Mm. Natangiye. Nakuga puberi. Kuyitonora. Kuyitonora hari ubuhanga. Oya, nta buhanga burimo. Abantu bakora muri hoteli muri ibintu mukora birihariye birenze. Kwamaze kuyitonora. Ya mineke yacu uko ari itandatu iyo tumaze kuyitonora tuyikatamo uduce duto dutoya. Kuyikatamo utuntu dutoya twa muviringo. Gutya. Abantu mwe mwabibonye narinze ko se mineke ko we bayikata gutya. Kamaze kuyikata arakurikira iki? Tukayishyiramo. Twayishyize muri blender agakurikiraho iki? Tugiye kwita dushyiramo umwembe. Wa mwembe wacu. Yego, mwabibonye? Umwembe muri blender hanyuma uragifata kwa undi kiba kimeze. Ugikatemo kabiri. Ukimara gukatamo kabiri ufata ikiyiko. Ukuremo za mbuto zo imbere. Wirinde kugera ku gishishwa cyane kuko iyo uri kugenda ugera ku gishishwa turatuntu twoma imbere tuba dukarishye cyane. Yego. Turaza gukenera ibinyomoro bitatu muri smoothie yacu. Nizera ko mwabibonye. Ni ugukura mu imbuto zonyine imbere mu kinyomoro kandi ni nazo ziba zirimo ji. N'aka kantu n'ubwenge ibi bintu dukunda tukaharura tukamaramo birarura mwabyumvise. Harakurikiraho iki noneho? Ubwo tumaze iki kinyomoro turaza kugishyiramo nyuma. Nyuma tumaze kublendinga wa muneke n'amata ndetse n'umwembe. Yego, ariko mbere y'uko tublendinga ubanza ugakora amasuku yo mu ntoki zawe kugira ngo ya mata uze kuyashyiramo nta mwanda ufite. Okay. Mu ntoki mu cyimbo cy'ama cy'amazi dushyiramo tujya gushyiramo amata. Nibwo bwa mbere pe jirimo inshyushyu. Iyo tumaze gushyiramo ya mata yacu tuhita dushyiramo agasukari ko kugira ngo ya smoothie yacu ize imeze neza. Turashyiramo utuyiko dutatu. Fundikire. Kugira ngo wa mwembe wacu uze gufata umeze neza turawupajinga.
bikaba bikaba byanoze bimeze neza ibise barabiyungurura nabyo ahantu bitandukaniye iyi smoothie yo ntago tuyungurura aha iyo twavanzemo n'umuneke harimo n'amata yo ntago ntago bari ngombwa ko tuyungurura yego yego harakurikiraho iki harakurikiraho kubanza tugasuka yego umwirengagize cya kinyomoro cyacu nacyo ntago turagikoresha yego yego ngusuka mu ijage umva sha nkabona abana bo mu gikoma cya avoka bakura basa neza bakaba bareba wayibonye iyi ngiyi isigaye tugiye kuyivanga na cya kinyomoro yego cya kinyomoro cyacu tugashyiramo ibinyomoro bitatu tukongeramo agasukari kuko ikinyomoro kigira akantu k'agasharire gakeya tukongeramo agasukari nk'utubiko nka tubiri yego kugira ngo ka gasukari kataza kwiganza cyane tukongera tugashyiramo y'amata yacu makeya cyane yego sere ko muri ku bibona iyo tugiye gusya noneho kuko ikinyomoro kigira utubuto ntabwo dukoresha ya paji icagagura ibintu kuko dukoresheje ya paji twa tubuto two mu kinyomoro waba uri kunywa simuti ukatwumvamo dukoresha kuko n'ubundi simuti yacu ya mbere tuba twamaze kuyungura tuba tugira ngo n'ikinyomoro kize kwiganzamo dukoresha ya rimwe nababwiye twarangije kuyungurura cya kinyomoro cyacu muri smoothie tuza gukenera ijage yego dufata kugira ngo twa tubuto tutaza kuza mu cyo kunywa cyacu turayungurura yego ubu hoteli yose ni ukujya tuyiterura tukayishyira iwacu mu rugo waba wabuze amafaranga yo gusohoka no gutembera nawe ugategura nko muri hoteli ndabona imbuto zose ntabwo zigeze zinameneka yego impamvu za mbuto zitamenetse ni ukubera ko twakoresheje ya rimwe kuri blender yacu yego na za mbuto zacu ziracyari zose mwabibonye rero uko yagiye abikora ubu ngubu tugiye gukurikizaho iki ubu ngubu tugiye kudesayininga igikombe cyacu kugira ngo nitunagishyira umukiriya yishimire kuba yanywa icyo kunywa tugiye kumuha kandi kimeze neza turifashisha iki rero tugiye kwifashisha iyi chocolate syrup uyizuminge abantu bayibone hari ibintu batajya babona bakambwira ngo nimbe bandikire muri comment uyizuminge bayibone akamaro kayo ngo ni iki akamaro kayo ngiyo ushobora kuyirya mu mugati ariko ushobora no kuyikoresha uri kudesayininga igikombe kugira ngo umukiriya wese ugiye kunywa ikintu muhaye yaba ari milkshake cyangwa smoothie ayinywe yishimye nyine aha n'iki ukora ku biryo hoya ntabwo bishoboka okay twereke noneho murebe aha hantu harakenewe mureke mbabwire aha hantu harakenewe bimwe byacu tumenyere ngo urafata ji usukira umuntu mu kirahure ujye umenye ko n'ukuntu dekora akantu ukaba wategurira umuntu ibintu bisa neza yego harabanza cya kirahure cyacu dufate ya shokora yacu yego
gake gake mu gikombe. Karanahumura kaga shokora igura ngahe Shokora nayiguze 75,000 mu mujyi. Murumva ko ari uguheba akeza karigura. Yego, kabanza ugashyira mu kirahuri. Kabanza ugashyira mu kirahuri. Buretse bene wacu babanze bashaka kamerama batakibona iki kirahuri. Babanze bakirebe kwere. Bakibonye? Sawa, ngaho. Tugiye gufata ya smoothie yacu y'umwembe. Y'umwembe. Umwembe n'umuneke. N'umuneke. N'amata. Yego. Dushyire muri cya kirahure. Umva aka kantu mwabonye. Maze tutari kuba ubuhanga koko tuzabubwirwa n'iki. Imana ishimwe rwose. Ni ukugira ngo tubone no gushyiramo ya smoothie yacu twongereyemo ikinyomoro kandi bize bimeze neza. Ushobora gukoresha ikiyiko ariko kuko smoothie yanjye ibifashe njye nta mpamvu yo gukoresha ikiyiko kugira ngo isigare hejuru. Umva ndabirebye numva ndishimye pe. Umeze ushobora kuhita ushyiraho akandi ka design hejuru kugira ngo ugiye kuyinywa yishimirwe ibyo agiye kunywa. Cameraman ibi bintu abizuminge neza rwose. Ugahita ufata agaheha. Fata umuheha. Wiha wirinda kuwufatisha intoki kugira ngo umukiriya utaza kumutera utuntu tw'utumikrobe. Nimumbwire mfateho. Aha, ubu ngubu urashoje? Ubu ndasoje. Okay. Mwabibonye, ndashaka kubumvira. Hanyuma ikintu kinejeje kurusha ibindi ni ukuntu umuntu ahise amenya ukuntu azajya adekora ikirahure. Umuntu yajyaga yibaza ngo utu tuntu dufata gute mu kirahure bikakuyobera. Ariko wabonye iyi shokora kandi yo gukora dekorasiyo kandi wayirya no ku mugati kuko urumva ko inahumura ha irahumura koko nka shokora yo ku mugati. Hanyuma urabona ukuntu hano ifite aka design keza kuba wategurira noneho nk'umutware. Ni gute umugabo azajya ashaka kunywa akantu keza akajya gushaka iji muri hoteli kandi nawe washa kubitegura. Cyangwa se fiance wawe yagusuye sheri wawe kamutegurira akantu nk'aka ngaka. Cyangwa se abana bawe wabonye umwanya wabonye n'uburyo muri weekend ukabategurira gutyo cyangwa nawe ubwawe ukakitegurira waruhutse ufite ubushobozi. Reka kanze mbumvire. Wabwiye ko akazi ko kumva ari sawa umva kameze neza cyane cyane cyane. Jonathan turagushimiye. Turagushimiye Imana iguhe umugisha uzongere ugaruke kuri Mama Charlene ukomeze utubwire utwereke n'ibindi bintu byiza. Hanyuma mwabibonye rero ko
abibonye ko iyi juice imeze neza uzayitegure hanyuma nawe uzatubwire iwawe uko bimeze waduha nimero yawe ya telefone yego nimero yanjye ni 0782 54 91 31 rwose abakifuza ko yabafasha gutegura mu birori akabakorera juice z'amoko atandukanye n'ibindi bitandukanye mwamuhamagara kuri izo nimero ni umwana mwiza nibirenze ibyo ngibyo turaturanye rwose mbese n'inyangamugayo turaziranye cyane no mu bundi buryo hanyuma rero turamushimiye kandi uzasuhuze n'abantu mukorana Musanze tuzahatemberera murakoze rero abatarakora subscribe ni muyikore kugira ngo mwibonereho mwibonere imitegurire yo muri hoteli hano kuri Mama Charlene n'ahandi wabisanga bategura nka muri hoteli ngaho murabona mureke nkomeza nisomere